ni rwo Rwanda twabonye tugeze ahanga urwo ni rwo Rwanda abantu twicaye twese hamwe tureka noneho turwubake neza kuko buriya ideoloji mbi ingengabitekerezo mbi ivurwa nta kindi ntabwo ivurwa no kuzanya amafaranga cyangwa uzanya ivurwa no kuzanya ingengabitekerezo nzima ideoloji nzima nkubwo rero nuko haje hakajyaho ideoloji yo kuvuga ngo banyarwanda mureke tujye hamwe ubumwe bw'abanyarwanda buruta byose kugira ngo ahari ijambo ryose rivugwa habe harimo babo kandi bari kwisonga abari bo bavuga abari icyo kibazo cyo kuvuga ko umututsi ari mubi abari cyo cyumvikana wenda mu kiriziya ntuzayivuga uti umututsi niwe najye kwica ariko uzavuga uti zira nyenzi zaduteye mana rwose zigizeyo uzitsinde ahubwo zira nyenzi zaduteye mana zigizeyo zitsinde unatsinde n'abazishyigikiye ubwo byo mu kiriziya ushobora kubivuga ariko wenda hanze utari bivuge umva niko bagabanyije n'umwise n'umasengero bashyiraho uburyo bwo kubivuga bwo kugira ngo icyo kibazo biharire urwo rubuga Intsinzi TV minister nabandi mwese bayobozi muri aha ndetse n'abavandimwe bandi ndetse n'abana bacu n'abandi bose bara bi muntara nayo birwa buri giyanje ahangaha mu ijambo nkabwa nti mwihangane sibungunda babwira ngo ikingo mwihangane iteka usanga babwira ngo ni mwihangane niba nongera nkabisubiramo ariko iteka bishyereze muzambaza muti seriko ibyo byose wari utubwira ngo twihangane twihangane kandi ko tubizi bansabye rero gutanga ikiganiro kuri jenoside nda vuga ku ingengabitekerezo ya jenoside yaje hanyuma tuganire n'abantu kuko iyi jenoside yacu nubwo jenoside zose ari mbi ariko iyi yacu ifite ibindi yihariye ubwayo nuko icya mbere nuko izana abantu benshi abaturanyi benshi kuyizamo ahandi ugenda usanga ari leta cyangwa ibice bimwe biyizamo ugasanga itajwemo n'abantu bose muri abo ngabo ugasanga abo muvindimwe ndavuga muvindimwe mu by'amadini ndetse n'abo muvindimwe ku mubiri kuko niba warashyingiye ahantu ukabyara abana ariko bakakwica nyuma mwabaga muvindimwe ndetse igera na kure kuko igera naho ubundi abana bombi umwe ashobora kwicirwa yuko afite ishusho ya nyina w'umututsi undi agasigara wenda bavindimwe kuko we afite ishusho ya se kandi barabyawe n'abantu bamwe urumva ariko ufite ikindi yihariye kinini cyane nuko yakorwaga na benshi kugira ngo n'abatoya atazagira ngo ni kanaka ni kanaka babikoze ikindi kinini yihariye rero yakoranywe ubugome bunini buhebuje cyane muri ye nubwo n'abandi bababaye nka tuvuge nk'abayahudi bababaye cyane bakicishwa inzara bakagira bate bakabakubita bagakoresha imirimo ariko nta wigeze ajya gusata inyamuneka nimunyicisha imbunda ndabaha amafaranga mutegerezere y'abanyarwanda nka bavuga bati hari gazi ishobora kubica mutababa musinziriye gusa ndibwira ko abanyarwanda bose bajya abatutsi bose bari muri iki gihugu bajya kubitangira n'amafaranga ati nimutwice mutyo ariko handi barishe bajyaga bapiganwa guhimba ibishya kwica birengejeho kubabaza birenze
ndibuka twiga kugira ngo twumvie genocide twumve ni ingaruka zayo twagerageje gushaka uburyo yigikorwa metodologie yagikoreshwa uko abantu batatu twari twashyize muri iyo komisiyo komite ngo igende ibyiga bageze ku nshuro kuya 56 barahamuka bose ndabihagarika nange bari kuri iyo na iyo komite ahagarika ko bose bari bahamutse kuko bagendaga bamenya uko bagiye bica metodologie yingiyi aha bakoze batya bageze aho barahamuka kandi abo bahamukaga ntabwo ari abantu bari baravuye hano mu Rwanda nibura ngo tuvuge ngo na bariskape cyangwa nabandi bari bayibonye oya babaga hanze bavuga ko umwe yabaga babiri babaga muri Uganda wenda vi Burundi baraje nk'aba kadabara PF ariko tibashyizemo bageze kuri 56 ndanabyivuga rwose umwari barahamuka ndabihagarika nyamurekeraho urumva uburyo abantu bagiye bahimba uburyo butandukanye bwo kwica kandi kwica ubabaza kandi utababaza gusa umwanya ugira ngo ububare bugumeho butindi butinde uzagera igihe umara cyabateraga ni n'ibyishimo kumva yuko ububare bugumanye udapfuye uwo munsi ubugabanye mu munsi umwe ibiri itatu inde uko yigiraga imbere ubabara niko byabashimishaga amari dufite zari dufite ariko nibyo wibaze se nk'ibyo bituruka hehe ibintu kugira ngo bigeraho abanyarwanda bageraho bituruka he kugira ngo nibyo tugiye kugerageza kugira ngo tuvugeho ubundi ingengabitekerezo ya genocide ingengabitekerezo y'amacakubiri twayize niba n'abazungu leta ya parimihutu ihindura ingengabitekerezo ya genocide cyane cyane nko mu myaka ya 62 noneho bicaga bageze aho kwica abanyarwanda bose imbere bicaga abanyapolitike hanyuma bageze aho bica abagabo b'abatutsi ariko icyo gihe abagore babihorera abana babihorera ariko none muri za 63 nibwo batangiye no kugenda bica n'abana n'abagore ubwo rero ingengabitekerezo ya genocide yari yamaze kujya ko noneho umututsi akwiye kuvaho atakwiye kubaho ariko cyane cyane si icyo cyayinjijemo kugira ngo igere muri ayo matwara nubwo guhera muri 65 batangiye kuyica kuyikoresha mu buryo bwa gihanga kuyigisha mu buryo bwa gihanga kandi kuyigisha urubyiruko mu buryo bwa gihanga gutangira kwigisha abana ba parimutu bigisha abana babo kwishyiga bya bindi bajya bavuga kwishyiga ariko noneho kubyigisha muri maternelle muri primaire muri secondaire no muri université bakakora za tezi zaki zo kuwerekana ko umututsi ari mubi umututsi yarewe uhaka umututsi bahatse abahutu kandi mu byukuri mu histoire y'u Rwanda buri abantu bahatswe kuri 99% n'abatutsi abutuwe na bahatswe shobora kugera kuri 40% nta nubwo banarengaho ngaho ariko urumva byahindutse ibyo ngibyo bakabyigisha abo bana guhera muri za 64 nibo muri za 70 bandikiraga kayibanda bari muri university bati kuki aba bana batutsi bakiga abanyeshuri b'i Bruxelles barimo benshi tubana hirya no hino ubu ngubu baranditse babade ngo kayibane kuki bakiga kuki utabirukana bamwe murabazi ariko siko bahere ko bajyana muri genocide iki gihe abo muri university barabibazaga ariko nabo muri university y'Ibutare barandikaga bandikira kayibanda bamwe haranyama baruha gihari yabo bavuga ngo aba batutsi baracyakora icyangaho
mu mashuri nicyo gituma muri 73 ntimuzagire ngo hari abandi bakoze genocide n'abanyeshuri muzabyumve mu mashuri abanyeshuri nibo batangiye kwica abandi barabirukana muri secondaire no muri university abana ba secondaire bahagaruka bakica abandi ariho bagenda babica hirya no hino urumva ni ya ideology yari imaze kwinjira abo rero nibo babaye abayobozi nibo babaye abantu abacuruzi nibo babaye abayobozi baza secteur nibo babaye abayobozi baza commune nibo babaye abayobozi b'utugari ariko icyo gihe ngirango si utugari babyitaga serire nibo babaye abayobozi ba ministre nibo babaye abayobozi b'ingabo nibo babaye abandi bose tekereza abantu basabaga babyize cya bindi guhera kwishyiga bakabyiga muri primaire na secondaire bagera hari akari wabishyira mu bikorwa noneho nibo babaye ababyeyi nibo babaye n'abayobozi umve niki cyakorwaga urumva ko ari ibyo noneho biza kugira n'ingorane inkotanyi ziteze mbese babandi naba niko gutangira kwigisha ingengabitekerezo ya genocide yari hari gutangira kwigisha urwango noneho nta nubwo ingengabitekerezo ya genocide urwango kumva ko umututsi ari mubi umwiza ari uwapfuye ko ndetse n'umufasha n'abakwiye gupfa kandi ko adakwiye gupfa ibi byoroshye ko akwiye gupfa agapfa nabi akababara akazicuza icyatumye avuka ibyo rero uko leta Repubulika ya mbere ya leta ya Kayibanda yinjijemo ingengabitekerezo ya genocide niko Repubulika ya kabiri yo yinjijemo urwango ubugome ni nacyo bigishaga ntaho byagiye bihera guhera kuri abo bayize ari abana bahinduka ababyeyi babyigisha abana babo bahinduka abayobozi babishyira mu baturage barayabagwiza bariya ba sederi n'abandi bose nabo ngabo urumva rero urwango naho runi rwate buri kintu cyose bagikora bagiteguye neza kandi bagiteguye gihanga na genocide rurangiza itari ingiyi iyo bagendaga bica murambi kica abagogwe bakica abanyabugesera bakica abanyakibirira bakica nayo yari genocide ariko genocide rurangiza yo barayiteguye mbere ya byose kwandika amalisti y'abatutsi no kumenya babandi bari baraguze barafashe ubuhutu wenda yaratanze amafaranga akabona bakamuhindura ubwoko yaragize imana akabona umuhindura ubwoko buriya nka benshi muri bene wabo umugore wa Kayibanda bari barahindurira ubwoko waragize wenda inshuti yindi ukabihindura ubwoko wari ushyiye kugira ngo umwana wazabone uko azajya ajya kwiga we agahindura ubwoko hakaba n'abariya ba mbere igihe bakoraga bandika abafite inka 30 bambi 10 bamwe hasi n'abandi hejuru nabo barabamenya bose si ugukora lisiti y'abatutsi no gukora iyo ngiye kugira ngo bazabamenye urumva icyo ni kimwe cy'ingenzi cyagiye gikorwa noneho no kureba ubwo za negotiation zabaga n'ibindi bazi ko abantu bagiye kuza noneho kubitegura systematically kugira ngo igihe byabaye bazabikore kandi babikore gihanga neza gihanga biteguye neza niko gufata kureba ati ubwo handi ma parti yaje hagiye kuboneka bavuga batangira gushyiraho amaradiyo bagabana imirimo hari abagomba kubivuga uko bivugwa ngo ni mwici umututsi muca amatwi mukureho za yeriteremu n'ibinyamakuru birabyandika ariko hakaba rero n'izindi nka radio Rwanda n'ibindi binyamakuru wena nka za kinyamateka n'ibindi byo bivuga buhoro
Habyarimana akavuga ati interahamwe zanjye nzazambika zimanuke akagarikiraho Eritereme yo ikazavuga iti zizamanuka zigiye kwica abatutsi none bagabanaga imirimo nk'iyo ngiyo kugira ngo hagira ababivuga buhoro nka sindi kubwo yavuga ati mpaburike mujye gukora ariko noneho Eritereme ikavuga ati no muteme kanaka mu mucamaguru urumva baramufashije niko division of labor yari imeze mu makuru ariko bakagira ku buryo bumva ari bo bagomba kugira ijambo muri icyo gihugu abaturage hari hose babumve abaturage bari bose bazi gusoma basoma ibinyamakuru byabo noneho n'amaparti ko yagiye ajyaho bashyiraho n'amaparti menshi uduce tw'uduparti twinshi kugira ngo kuri buri musozi niba atari emere niba atari emere nde atari na emdel power kuko byaje kwigabanya nyuma bashyire n'utundi duparti tuvutse za CD zaki kugira ngo zinjire aho ngaho ngo nishya naho tebataze urwo rubuga rwiharire kuko nicyo bashaka kugira ngo biharire urubuga nk'urwo rwiharire ni nabyo byageze no muri za association izi za association zikiremwe muntu zirinde kiremwe muntu aba abumva bashaka kugira ngo barengere abantu wenda bagashyiraho association kanyarwanda noneho bagashyiraho association munyarwanda kugira ngo bayikure ni nka bya binyamakuru wenda hari binyamakuru kizima kitwa kangura bo bagashyiraho kanguka buriya n'amaparti nuko bayibikoze na za association nuko bazikora kugira ngo kuri buri gice cyose niba ari abagira neza babonekemo niba ari abandi babonekemo no mu madini nuko kugira ngo ahari ijambo ryose rivugwa habe harimo babo kandi bari kwisonga abari bo bavuga abari icyo kibazo cyo kuvuga ko umututsi ari mubi abari cyo cyumvikana wenda mu kiriziya ntuzayivuga uti umututsi niwe mwi najye kwica ariko uzavuga uti ziranyenzi zaduteye mana rwose zigizeyo uzitsinde ahubwo ziranyenzi zaduteye mana zigizeyo zitsinde unatsinde n'abazishyigikiye ubwo byo mu kiriziya ashobora kubivuga ariko wenda hanze utari bivuge umva niko bagabanyije n'umwise n'umasengero bashyiraho uburyo bwo kubivuga bwo kugira ngo icyo kibazo biharire urwo rubuga ariko si icyo cyonyine bakoze basanze bati nanone tubikoze wasanga ahantu tugiye hari abagira batya bagahaguruka ari abatutsi ugasanga barahagurutse bagiye kwitera hejuru cyangwa baragira resistance bohereza mu makomine intera hamwe zoherezwa na Matayo bari reservists bari abasirikare babaga batakiri mu gisirikare boherezwa n'abagosora muri makomine yose amakomine afitwe aho MND ari burumese ari MND akaba yukurira izo ntera hamwe nabo ngabo amakomine adafite wenda burumese atari MND bagashyiraho chairman wa MDR waho ngaho akaba uyobora izo ntera hamwe baziha uburenganzira bwo gukubita kwica ninjoro kwiba gusahura kujagajaga aho ngaho kugira ngo nahate hatagira ugira icyakoma babatera ubwoba mbese muri komine uretse ko bari bihari ijambo noneho biyiharirane n'urubuga aho batera abantu bose ubwoba n'abandi wenda bahuti batifuza kujya kwica ariko bagira ubwoba ejo batazahaguruka bavuga bati nyamuneka mwikwica babatera ubwoba abari urumva ne igihe rero kigeze barahaguruka ndihuko muri icyo gihe harabavuga ngo Habyarimana yapfuye ngo nicyo cyatumye muri kwa telefoniye ahantu hose henshi ku itariki ya karindwi dusanga hose batangiye gushyiraho za bariyeri
kandi ubwo tubara bariyeri zari zivuye Nyamirambo kugira ngo zigere hariya mu hariya zigere bakoreramo mu Kinamba dusanga iryo joro bashyizeho bariyeri indwi kugira ngo niba bibaye bariye ko ushaka guhunga ushaka kujya hajya ushaka kujya mu gihuru kugira ngo bamubuze none bashyiraho division of labor kugabana imirimo abajya kuri bariyeri bakica bahanyuze bakabuza abagenda kugenda benshi bakuru barara akaba ariko bimena systematic kari uko bikorwa nimugoroba bamaze guteka ba representant babo bakajya kuri secteur bakaganira babonetse bande hapfuye bande ni bande basigaye nyamunekejo tuzajye kubareba kandi bagafata indi strategy bati hano twebwe hari resistance ni mudhe abadufasha abasirikare bakaza cyangwa abajandarme cyangwa indizindi n'aramwe zo kundi musozi kaza cyangwa bati hano abatutsi batangiye kugenda bihisha hirya no hino nyamuneka nimuze mudufashe urumva rero nabyo byari organize nizo ntwaro ntugira ngo intwaro zo nizo bishakiye kuko bari barabigishe kuko bagenda bishakira aho bagezeho ku buri kintu cyose bigishe ko cya kwica ikintu cyose n'uruhindu ubona ifataga n'urugikwasi bakakijumba mu mutima ubwo buri kintu cyose bagomba kwigisha kugomba kugifata igihe cyose gishoboye kwica kikababaza umuntu akamara igihe kirekire ababaye niko byakorwaga ariko hari ibindi iyo mbone by'aka gasozi kanyu mwitegereze aho gaherereye mwitegereze mu mpande zako zose murebe n'imisozi iri hakurya na gasozi strategique kubahurizaho kuko niba igihe barashe muri bumanuke n'umanuka hariya babakire babamare bore byari byiza ko bahuriza kwa gasozi mugende mubirebe mugende na murambi nuko bimeze n'ahandi hose nuko nguko bimeze buri abiseseri cyatumye bigira nuko ho ari harehare kandi hakaba hari n'ibihuru n'iki babuze uko babateranyiriza hamwe ariko gituma bumva ngo abiseseri bagize resistance ariko nibyo kubateranyiriza hamwe kugira ngo bajye hamwe mbere bana bashuka hamwe nimuze mujye hamwe tubarindire hamwe mukaza mukajya hamwe nta wakumva kandi n'umuntu akumva ati hari ahantu kandi ndibyenyine mu bihuru ko nejo bazanyica reka njye gupfana n'abandi ukumva nawe uragiye hari ku kindi kinini muri za kiriziya za kiriziya kuko abantu bamenyereye kujya ngo aho Imana iri nkaho Imana itari hose ko ari inzu y'Imana bakajyayo twarashakishije nta bariyeri zigeze ziba ahantu hajya muri kiriziya no nabo rero barababwira ngo bajyemo ariko urumva kugira ngo bashyire hamwe mu kiriziya abantu 3,420 ufunge imiryango ujye hejuru kureho itafari hejuru bari itegura cyangwa itegura cyangwa ntuza ibati none woherezeho za grenade cyari byoroshye abantu batatu gukora genocide abantu 10 bakayirangiza aho ngaho abantu 10 bakaba bashobora kwica 2,230 kandi barabashukaga ngo baboneze bajyayo urumva zakoreshwe nayo nka turi ya genocide kandi nini muzabaza babwire muri za kiriziya cyangwa mu rusengero umubare wawo uraruta abagiye bagahandi none wasakoreshwe byakoreshwe nka turi ya genocide n'ikituma bibaza saba abanyamadini bo nyuma yaho babonye ko byagenze bityo ko mu kinyarwanda cyacu habaho kugangahura nyirango abati ba wenda ntimuzi kugangahura icyo ari cyo iyo habaga ibintu by'amahano nk'ibyo habaga uko abanyarwanda bishyira hamwe aho hantu bakareba uko bahambura ikibi bakaha icyiza ntabwo byigeze bikora ntabwo bigeze babikora ahubwo ndibuka ko igihe nafataga imodoka nkagenda hose nayo gusanga
abanuza baje birukanka barimo barakubura amaraso barangiza bagasoma misa ukibaza ahantu hicaye abantu batyo hari inzu y'Imana iyo mana ntiwongere kugira ukagira uke kuyigarura da ni ikibazo muri ibyo rero aba bantu bari bafite bagomba bapiganwaga kwica benshi umuntu akumva yakwica benshi ariko bagashyiraho n'uburyo bwo kwigira ngo bafatanye bica ari benshi ariko bapiganwaga no kumenya uburyo bwo kwica kwica bibabaje bya nahoze mvuga iyo niyo genocide twabonye muri iki gihugu niyo nibibatangaje ko hano hari 1,600 nabo bitangaje kuko niko byari bimeze ahubwo igitangaza no kubona basigaye ibintu byizwe ifaso scientifique ariko nta kindi gitangaza kinini cyane ni inkotanyi zahageze si igitangaza kinini cyane nuko inkotanyi zahageze zikagenda ziramura bamwe n'abandi naho ubundi nanone bajya kuzabamara ariko numva scientifically teranya aba bantu hanga ariko nk'aba 1,600 byari birahanga iyo yarabike twirukiye rimwe hari bikombi nibura nka bitatu byajya kugera i Burundi bakica wenda 40-50 ariko ugasanga hari ibindi 2,300 nibura bigeze i Burundi ariko kubera yuko ibyo byose kwa gutegura kubakuramo umutima wabo kubagira ibishushungwe aho ubona umugabo w'umusore afatwa n'akana k'imyaka 9-10 kumutwara kujya gukorera genocide ariko nuko bari barabishe kera ni ibintu rero byari scientifically byakoreshwe gihanga bishaka kugera ku byo byashakaga byashaka ko nta mututu zasigara bate bazasigara hazasigara bavuye hanze urumva rero nejo niryo Rwanda twabonye tugeze ahangaha urwo niryo Rwanda abantu twicaye twese hamwe reka noneho turwubake neza kuko buriya ideoloji mbi ingengabitekerezo mbi ivurwa nta kindi ntabwo ivurwa no kuzanya amafaranga cyangwa uzanya ivurwa no kuzanya ingengabitekerezo nzima ideoloji nzima nk'ubwo rero nuko haje hakajyaho ideoloji yo kuvuga ngo banyarwanda mureke tujye hamwe ubumwe bw'abanyarwanda buruta byose abantu babanje kujya babihinyura ariko bigenda byigishwa buhoro buhoro bigenda byinjiramo abato barayifata abakuru bamwe barayifata nabo abandi wenda batangira bibatwara igihe kugira ngo bazabyemere ariko buhoro buhoro bakagenda babyemera bakabona ubwo bumwe bubazaniye byose ntabwo ubumwe bw'abanyarwanda dushaka kubaka ntibwaje ngo bwihorere ntabwo bwaje ngo busosore bwambura abantu bamwe buheba abandi abanyarwanda bose bafashe kimwe bafashwe kimwe bubaka ubumwe kandi ibyo abanyarwanda babona bakabisangira bakabibona byose inyigisho ibikorwa inyigisho zigendana n'ibikorwa nizo zongeye kubyutsa urumva nibyo mvuga ko ideoloji mbi nk'iyo ivurwa n'iya ideoloji nzima niyo ngiyo ku buryo muri ba bandi bandikaga bya bindi bandikaga ko abatutsi bakwiye kuba muri nivere nibo bari mu butegetsi bigisha ubwo bumwe n'ubwiyunge abenshi kuko babonye ideoloji nzima kandi babona ko ideoloji nzima yubaka idasenya buri muntu wese uretse rwa rwango rubi rwa rukirimo buri muntu wese yabona ko
ideology nzima yubaka idasenya kandi yubaka abantu bagatera imbere bakagira ibyo batari bafite no mu gihe bari bafite ideology mbi kandi ari bo bafite byose naho ngaho kuba ku Rwanda rwaturutse naho nubwo tuvuga ko tugomba kwibuka kuko utibutse ngo yibuke ibi byabaye byazongera bikagaruka cyambere tugomba kwibuka kuko aba bantu bapfuye bari inzira karengane kandi bahaye iki gihugu cyacu amaraso yabo tugomba no kubibashimira nacyo tugomba kubibukira kuko umwe twabwubaka nibo duheraho n'igihe twatangaga imbaraga twavuga tuti no abari hariya baradushima cyo turimo dutanga imbabazi dukora ibyiza tudakora ibibi kuko ibyo byiza nibyo bifuzaga reka nayo ukomeza kubarondogorera babwire rero ndabizi ko mwese mubaye maze nabi ariko mwibuke yuko tukwiye kwibuka buri gihe twiyubaka kuko iki gihugu ni icyacu tugomba kucyubaka ibibi byose tukabikuramo tugasigaye twibuka gusiya ibyabaye dushimira n'abangaba kuko aho bageze badufashije ne ndibwira ko aba bakristu n'andi madini niba baragiye mu ijuru baraturu ni ngombwa ko bashima ibyo dukora kandi badusabira ko twakubaka neza none reka mbareke mbibutsa rero ko nyamuneka turibuka ariko mwibuke ko tugomba kwiyubaka tukajya twibuka murakoze.